kajagari karitugatuze karitugatuga karagenda kagera iryo ngiyo bigaragara ko rwose hakenerwa impinduka mu ikipe ya APR ari nayo mpamvu nyine mu minsi iri imbere zishobora kuzabaho ariko ntashingiye ku byavuzwe na mutangazaje ibyiza navuze cyewe ariko izi impinduka mu gihe zizaba zabayeho niho muzavuga muti mwari rejo narabivuze niho muzavuga muti mwari kumwe n'umuntu nta bangari kiba muri APR sibyo leo ni dasi byo yavuga shura kutabivuze induru kuko amabanga muri APR asohoka cyane urumva ariko ntabwo bivuze ko umuntu naba retired ashobora guhita ava ku buyobozi bwa APR Football Club atarangije wenda manda y'imyaka ine ubwo byaba ari uko mu mategeko ya APR agize sitati yabo nazi ko ntabwo ndayisoma sibyo bivuga ko umuntu utari mu nzego za gisirikare ashobora kuba yavaho ku mwanya wa bya sitati buri APR kigendera so gushyira mu buzo basikete ni yego n'umusivile se volleyball ni yawe n'umusivile ariko ngiye cyo mvuga mutangazaje tujyana mu mutangaza none se izo ako kajagari ukabona mu mupira ubuyobozi cyo no gutuma n'iminduka zaba uminduka uma mvuga n'umuyobozi ubwarirega niwe dutuga ino banze tubwire ko kajagari karimo niba ari iminduka zihari ni chairman wagenda akajagari karimo cyangwa nti karimo oya niba ari chairman wagenda ni yagenda oya buretse turakubaza ugasubiza ibi akajagari karimo cyangwa ntago je wese kosimba mu simukoramo ariko cyacya niba ari kuba kujyanye muri Tanzania ntabwo ari kujyana muri Tanzania umuntu abazabujyana no mu misiri imana navuze akajagari gahari akajagari gahari imiyoborere ya APR ntabwo yuzuye ejo bundi ejo bundi oya wewe watubwiye ngo bazanyemo ngo abantu bo muri reyo ngo bazana ngo bari miyoborere nyine buri wese ari panga makazi buri wese ari panga akazi buri wese ari panga akazi abakora iki gipi miliyoni icyo tuvuga kandi nakubwiye ko bitazaje kuri rishaka byaze nakubwiye ko mutangaza guterura bazakujyana guterura abantu ugaterura muri Kiyovu ugaterura muri reyo abagiye muri za polisi n'iki bose bakaza baka kwa gatana tumugishize ejo ibyo bintu uremera ko bishobora kugira ingaruka mu ejo nabaze abantu bane baguriye abakinnyi ba APR batandukanye utatekerezaga ko bashoboraga no kuba bakwinjira impamvu mbikubwira rero Leonidas sibyo ako kajagari impamvu gahari narakubwiye ngo si Rishari wabizanye n'abanyamakuru bandi bashinja abagenzi babo bikanze bose bari muri APR akajagari karimo kari ku rwego rwo hejuru kuba harigeze akajagari impamvu kabaye kenshi kuba harigeze kuba amakosa ntibikuraho ko uyu munsi wayakosoye iyi mpamvu rero mbikubwira ako kajagari buri wese yabonye ko APR cyabaye ikigega cyo kubyuka ukabyuka ukinjiramo urumva buri muntu wese asigaye aza akinjira ko ashaka niba banze bace n'abandi baje uyu munsi ko bavuga ngo bikuru urwego rudasanzwe urwego uya impamvu biri ku rwego rudasanzwe uririnda utindatinda mutangazaje wese ejo bundi ntiyariraga nyine ndarira nandi n'ubundarira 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 harimo abantu benshi bari muri APR batasanzwe bari barimo kandi bazanywe n'akajagari katangiye za 2018 nawe bikubwiye sibyo karakomeje noneho uyu mwaka wo uyu mwaka wo sibyo uyu mwaka nk'uko bivuga karoje ariko nasanze buri wese yarasanze uwo muryango warakinguye sibyo urarangara niba bagiye guca akajagari rero ku makuru ufite niba bagiye guca akajagari burajyana n'ibisabwa umva mutangaza niba bagiye guca akajagari mutangaza niba ndi ubwoba kugira ngo ubyumve neza nawe yahirahiraga ashaka kugenda asatira ajya mu gihe cyangwa yinjiramo njyewe ariko nawe ari bujyane n'abo bose ikibazo ngera undi dasi nagenda kuko nakuye APR sina nimwe ndayikorera ngo nyiryemo n'ijana ry'amafaranga yayo niba nahanga nabikubwira nahanga nati cy'indege banegiye abo bajyanye muri hoteli barabafite sinarindimo ugenda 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 bigiye ntabwo mutangaza ajya ategewe nawe niba za APR banegiye wowe urumva ibyo bintu rero by'akajagari k'umuntu wese wibonye muri APR akajya kujya narwanya na mugenzi we n'undi winjiye akaza ahitana umuhitira umugenzi ariko rero none se mutangaza wenda umva turi kuri paji imwe nibyo rero Nidasi yavuze uremera ko APR yagiye mu kajagari nyine ako kajagari rero nibagiye kugacamo uremera ko karimo nibagiye kugacamo none se n'ukiyikiye ko gacibwa nabyo ikibazo nanjye nanjye ni umutima wanjye rwose waba umwere umwere urabavanya akajagari gacitse nashyiraho urutonde uzambwire n'ejo nzarusome uraba victime rero y'ako kajagari nta kibazo njye nzasoma urutonde umunsi umwe uravuga ngo karimo ubundi mutangaza warutangaje wakubye saa saba akwiye kugenda cumi n'umunani nabwo yabuguye na 2018 akipe yacu yari yinjiriwe sibyo yinjirwa n'amavirusi avuye iruhande n'iruhande nibyo bashaka gukosora niba rero Nidasi avuga n'abatanze amakuru birirwa asohoka hanze n'ayo mavirusi yinjiye muri ekipe sibyo ayo mavirusi rero kugira ngo bayarindure duhere ku murongo ejo nzaza hano mvuge ati wowe wije muri APR usanga uri APR urajya kwifotorezaho urajya aha n'aha urinde oya rurahari turarubona rujya muri Tanzania rujya no muri oya n'abasigari i Kigali n'abasigari i Kigali bavuga ngo umugati wacu ngo wapfuye birirwa batereranya abagiye
sibyo uwo mugati wanyu n'umugati mwasanga mu ryana nariragaho niba waragi butare wiruka tukaperi futubolo kebe na urajyana nawe uya ni waragi butare wiruka tukaperi futubolo kebe ejo umuntu mwaheta yakuzana muri equipe ugahita wumva ko baye kongwe muri aperi sibyo ugahita wumva ko nabantu uzabaniga urumva niba wowe ugeze muri aperi ubwo ni umunyamakuru urumva ejo nawe harimo nabandi baje gutyo urumva umuntu yagasangwe yicogosha umunyaruhara yageze agera kuri peru uwo wabagi butare hanyo bavuga igifaransa Baba nabo bamutangazaji bayijagaraza buri munsi babeshya kugira ibi. Bamaze imyaka ingahe? Akanyu kashobotse. Kashobotse se ngewe nimbabone ugeze mu mukozi wayo. Kashobotse. Ujuma nanjye kuryongora kwa bayobozi. Kashobotse sha. None just. Wese kushinja kamarade aha. Kamarade niwe uraga interview kwamamagara. Wigera ko ubona kamarade aho yitaba. Ejo bundi se wasingizaga ngo ngo niba ngo yarakoze. Wewe wahinduye ferwa va. Kandi ahubwo ari wowe wagiye azana makajaga. Kamarade ndeba muri abantu bose kamarade bari mu baga. Bari kuyirwanamo. Oya mu kamarade uyazanye. Muri aperi barinze kumwirukana sata uko yira yazanye nde. Yazanye nde. Yazanye nde. So Leonida. Kamarade kongoma yambira yazanye. Nizere ko nawe uri mu murongo w'ibyo mutangazaje avuga. Akajagari kamarade yambira kamarade yazanye nde. Kuva hasi kugera hejo. Yewe cyo ndeba. Oya wewe vuga bagitera. Ni kibatera. Nibatangira guca akajagari. Barahera kuba karimo none. Hanyuma kuko niba hari nabakazanye muri za 2018 ntekereza ko batakirimo nyine barimo kandi bo biri kubateranya kandi abo turebe imyanya tubabona ariko se wabiretse abo yasize se yabigeze bavamo donc mutangaza uravuga kugira ngo ikibazo gikemuke bahanagura abantu bose baje kwiba peri abantu bose yababwire ndusome hanyuma se baba yiba bo bayirimo bayibe nabo bajyane niba se kagatagari washaka kukubura umwana wose urawukuburana ahubwo murajya kubona ibyaremwe bishya muri aperi nyine njyewe ndashaka Leonidas abo bamutangazaje babeshya Leonidas niba Leonidas niba uri kwisanga wabonye akarimo Leonidas oya niba Leonidas niba mu myaka icumi ishize utarabaga muri aperi futubolo krebe sibyo nje ndashyira urutonde bose abantu basigaye bicara mutangaza bose ko wayibagamo ko bagushinjaga ko nawe ngo niba ngo sinzi ibintu ukora mu ngubya nta kigeze bwira ngibishinja hano kuri hatonde hano barubona nyine no nyine ubona nahari Faustinye barubona ntabyo bashinjaga mutangaza nyine ibihe ikipe yanyu ndashaka kuyivura yewe ndakubwiye ngo urumva abo bose ndashaka kuyivura kandi nkayivugutira umuti baro baje kuyiba umeze ute uyihe nyine uwo muti ubanze wabwire kuri mikoro kwanza iyi kipe ni aperi kuyobera guti icya mbere iyi kipe ni ingabo z'igihugu abo basivili bagenda bayicayica bamutangazaje bayibeshya nabo bandi bagenda bazamo abo nibo bagenda bayicayica iyi kipe twaravukanye n'undi tasi n'ahantu mutacamo ariko abantu bamwimukira baje kandi abimukire baje nabi barirukanwa mwimukire yuje nabi urirukanwa ku gasozi iyo bavuze ngo mwimukire arogera abantu baramwirukana ariko iyo bazahuze umuti jewe umuti wa Leon idasubasharira oya wane ndasina kare mu kufata icyemezo arimo ashaka ibisigisigi bye aperi taraho urwaho bamutangazaje nabo bandi yavugaga bagenzi ndi kuvuga mutangazaje kubera ko turi kumwe abandi bo nabirinze ariko ndabaze ndabaze abayirimo ariko nyine se jewe wari wabona umugati wa igaburira itaraho urwaho abo bamutangazaje nabandi nkabo bagenzi n'ese mutangazaje ariko se wamenye n'ama muri aperi wowe wamenye n'ama muri aperi nabandi baba civile bari aho ngaho aperi ubundi yabari ikipe ikomeye ndabyibuka bari ikiyoborwa na ba Fandi Alex Kagame n'ubuze twagenda kwinjira ama yacyacyanda n'ese twaba turi kumwe uramakani ariko ubu ngubu bose barayototeye buri wese ibyayo biri ku gasozi biri ku karubanda nta kintu cya peru ukenera ngo ukibure wavuze ariko bene wanyu bajemo yabaye sivire nk'izindi naze bene wanyu bayigiyemo wabavuze umuti rero kugira ngo super manager yicaraga akikomanga ati nayo nayo undi nawe akaza ati mu by'uburozi nari marira bikora nabyiboneye undi akaza ngo gutya na gutya undi ukuma ngo yaguze Johnson kidebere ariko nuvuga ubwo uvuze super manager ubwo Denis avuze emifoya n'abavuze oya aramuvuze kidebere uvuge na Jado nawe uyijengereje na Kadafi bayizengereje abo ntibayibagamo mbere abo bose mugende mubavuga abo ntibayibagamo kanda ubizi uteze ko batayibagamo babagamo muri aperi wabibayemo wowe
Raperi ibonye sho mundi uve iyo ngiyo za uzanga urawumwa urusanze muri raperi utangiye kuzana amatiki wewe wone dasi umuntu uyivugutiye oya ariko rero ni oya rero dasi oya shobora kuba muri raperi gushoboye ntabwo bose ari bisamburika bose ntabwo bayiba nafata bo kungoma ntabwo abanose none se oya dasi nafata bo kungoma ya asinjiza Kadafi ntabwo yayiba kungoma yange se ndugusigaza n'igihe oya kungoma yawe 2018 nawe unaho utanje kwisuzuza amazuru cyangwa se ko nanjye utanje kunyirukana cyangwa se kandi umwana wabyukiye muri raperi none dawura shaka ko ivamo abasivile benshi ivemo abasivile benshi aba basivile rero harimo inshuti zawe nawe zakuzanyemo abo bose bagende nawe rero kubura n'umweyo wawe ukuburere no kubawe wadnyina ariko kuvuga ngo anabugira ngo ahere kubaba ngaba every civilian hera kubakera bijiyemo baje kuyiba umva every civilian ndabona idasi telefone zawe ugerageza tubivugane hanga ugerageza nyine ugerageza wese ijambo ryanje ijambo ryawe every civilian kuva kuri mutangaza aha ngeze nyikora amakazi kugeza gizima akazi kugeza kuri abakomisiyo nyobora barakibandi bandi barwambona nabaye musiwayo urumva urabona nakoze iki muri ape urabona umukinyazanye abo bayigerekaho mwese mukwiriye kujya ku ruhande ikipe ikongera igasubira mu biganza byabanyirayo ibiganza rero kubisubiramo ibiganza kubisubiramo ibiganza kubisubiramo hera 2018 ive igisambo cyose kije muri ape urayibuka iri ku murindi iva ku murindi nonese nyine za 95 nonese kandi nkubwira ngo njye nayireba yari ikipe ifite gahunda banyirayo ifite umurongo nonese njye sinayirebaga abasivile bamutangazaje barayinjira mutangazaje kugeza aho gama akazi ugeze ubona ndi sekretari wayo ugeze ubona ndi umuvugizi wayo ikipe ni igira abakozi ariko mutangazaje icyo yakubajije ko ibyo uvuga bimaze igihe nawe bakakuvuga bati muri aperi byagenze gutya na se cya n'abandi nabo bavuga bavi butare bakaza nabo bakavuga uyu ariko bazanywe n'abantu n'ubushuti bareho ni dasi nabo niyo mpamvu 2018 yaje kugukisha mu ngiye ngo basomye inkweto nabakinjira nyine babonye ko babonye ikimeze nk'ikibuga cyafunguye abari muri Kiyovu binjiramo abo bose rero kubivuga bose hera 2018 ngo ndasura bari kipe ni muyikumanishe bamuyire muyisubize udashaka kuvuga papa Scott sibyo udashaka kuvuga papa Scott hanga hera ku bantu papa Scott bose yazanye urumva ubajyanishe n'abari mu bungubu kubura wowe yavuga uti nanjye nawe njyewe se ngeze nyikoramo si wowe wacunganishije rubona n'ubwo ubona se mushaka iki amajwi ngo ubari kodinga muri kodinga se yambwiraga ibiki yes ubwo rero na peri irimo irategura uwo mukino wa kipe ni isubira mu maboko yabaye ariko irawutegurira ndumva itari kuwutegura mu mwuka mwiza rwose kuko wavuze ngo abakinnyi icyo kintu burya abakinnyi batekereza cyane ku hazaza h'ubuyobozi muri abo bakinnyi harimo abo bantu bafite abo bazanye urumva uwo mukinnyi aravuga ati niba umuntu umpaye akarimo cyangwa se wamesheje agakontara hano agiye kugenda ndabuwandi ariko bahawe ihumure ibyo bibyitwaza kuri uyu wa gatatu ahegeye umunsi turi kuwa kane kuwa kabiri kuwa kabiri ubuyobozi bukuru bw'ingabo z'igihugu bwarabasuye umugaba mukuru w'ingabo ndetse n'umugaba w'ingabo zirwanira ku butaka barababwiye bati mwabakinnyi muri abacu kandi dukeneye ko musezerera zamu mugomba gukina mugashyiramo imbaraga zanyu zose twebwe ubuyobozi bukuru bw'ingabo baranakwamaganye rwose turi hehe tuburi kugira ngo arikubwira mesaje tubari inyuma na nama yigeze yicara yige kuguhindura chairman wa aperi ngewe nakubwiye ndikubwire Leonidas iyo toshi yawe nakubwiye ngo iyo message nge simbizi nyine mbikubwire ariko navuze ngo biravugwa ubwo nyine nyine iba ari ibyawe byo kumuhana ubwo nyine nibitaba gusa inkuru nyana nge kubwira nibitaba ubwo nyine ariko bizaba ubwo ayo makuru ya Leonidas afite aho yayakuye nta nubwo ari itegeko nk'inkuru zose ziraba ariko nashoka ko hari n'amahirwe kuko nabo yavuze ko yavuze ni ibivugwa nabo yari bikomeye ni watubwira kuti biravugwa ko hazabaho retirement nyine kuri chairman nibyo bivugwa ko ni imyaka yaba yigeze niwe wavuze ibikomeye niwe wavuze ibikomeye ni imyaka yaba yigeze rega n'ese ni umwana ibyo byawe n'ibisesengurwa oya ni umwana ni imyaka ariko byibuze ubuyobozi bw'ikipe burya wabo iyo ugeze ku myaka 45 mu gisirikare ibyo cyane sa wa mu wa disaster bitewe n'akazi cyane ibyo bintu byitondere ibyo babigwamo byihariye twivugire iby'abandi ubwo rero nawe nidasavuga ati ubuyobozi bukuru bwatanze ihumure abakinnyi ubwo nta puresha bagomba kugira ubu ngubu abakinnyi ba peri abo yaguze ubu ntabwo ari aba runaka arisene si uwa mukasa mamadusi si uwa supamanaja rampti si uwa jado oya bajya kurega jado cyangwa ngo umure rero ihumure bararihawe n'ubuyobozi bukuru bw'ingabo z'igihugu gusa nyine rero ndasi dushimire nimushyiremo imbaraga
musezerera za mutubari inyuma kandi ibyo muzakina byose tuzabibaha. Dushimire chairman wahoze cyane. CDS urabona ko yaje kumotivera. Ntabwo baba muri aperi bose. Ubundi n'ibyo n'amazi bise bikubwira igitsuri, sibyo? N'ubuhangange bw'abagabo mu kukunda ikipe yabo no kuyiba inyuma, sibyo? Byari bikenewe kuri iyi match baza bagatanga motivation. Jya ku koti y'ikinyamakuru cya APR Football Club urebye ibyo yavuze. Yaravuze ati nibihembo biva marushanwa musanzwe mutsindira nibyanyu tugabane kandi tukabongera n'ayandi yacu, sibyo? Ibyo mwangu mu yatwata bya bintu kwavuze ngo APR yabanye amafaranga muri Sekafa yajyanye muri Minadef. Yaravuze ati sibyo, amafaranga munatsindira amarushanwa mugiye kujyamo nayanyu. Ibyo ntibihura n'ibyo byo guhindura ubuyobozi. Urumva? Erega icyo mbwira cyo arangije ikipe igiye gusubirana ba nyirayo. Ndetse bamutangaza isi ba nyirayo. Wese urancaye wowe ko navukiye muri APR. APR twarakuranye turavukana. Amaraso yanjye ni umukara n'umweru. Utazagira ngo ni ibya bintu byawe by'uburyogo. Urumva? Kandi utangaza abakinnyi bose se bameze neza. Ikipe abakinnyi bose bameze neza gusa igikomeye kirimo tuzanagarukaho ku munsi w'ejo ntaza kurambura uyu munsi. Mu masezerano y'umutoza wa APR Football Club aramutse avuga ngo umuntu azamu ari ku rutonde rw'usohoka. Nawe. Umutoza wa azamu nawe uri i Kigali. Ibintu bimwe banabiviriye Dar es Salaam. Ayo masezerano si ubwo yarayasinye? Yarayasinye. Ibyo ndabishidikanya. Mu ngingo zirimo. Akagingo karimo kuko ngo amezi abiri ba. Amezi abiri ngo bemerewe gusoza amasezerano. Uruhande rumwe rwabimenyesheje urundi. Nawe ngo yemerewe kuyasesa. Nawe yemerewe kuyasesa agatanga amezi abiri muri APR. Urumva? Iyo ni kontaro yatozwe n'umuhanga kuva Zurichi. Urumva? Ibyo rero birahari. Hari n'izindi ngingo zirimo kugenda zimugonga mu bikombe byose agomba kwitabira ko agomba kubitwara. Leonidas ibyo byose birimo niyo Sekafa agomba kuba yayitwara, bagomba kuba bamusezerera. Urumva? Ibyo bikajya ku ruhande. Umutoza wa Azamu umuhungu wa Bakaresa Leonidas yamubwiye ati amafaranga twashoye tugura abakinnyi utagira ngo ni bino bya APR uvuga ngo yarashoye. Azamu ngo nayo igifurumba cyarasohotse. Noya ni ngombwa. Urumva? Bari aba bafite ibifaranga. Baramubwira bati kipe wayitwubakije ku rwego rw'agasongero. Nudasozerera, nudasezerera APR Football Club. Dutera inkunga. Urumva? Ati nakiri tuvugana. Nawe kontara yarabizi kuza i Kigali ni irya nkurya. Urumva n'abatoza babiri bashuhije inkono rwose inkono yabo irashyushye. Ubwo rero nicyo kiri muri APR Football Club. Ibindi ni kumyitozo ku mugoroba. Abakunzi ba APR Football Club ku mugoroba kuya saa moya bemeye kuza kureba imyitozo y'ikipe ya saa 12 kuza kureba imyitozo y'ikipe yabo. Haraba n'inama inama nyuma yaho ibe abafana bategura umukino bategure match. Ikindi kiri mugaragaramo ibiciro byagiye hagaragara abenshi baje ati 900 ni nduye byimba. Leonidas hari 900 ni imyanya ine ya yindi y'ibikomerezwa byicaramo baho kuza nicyo kunywa bakwitaho icyo ushaka nicyo ukomandinga. Urumva? Njyewe aho ndeba nabi igihumbi ngo mvuge wowe ni wowe uvugira u Rwanda igihumbi na kibiri ibijana za ntabwo bavugira abijana bane bane abatarani ntabwo bavugira abakihumbi n'aba bibiri n'abicumi murakaza neza muri stade amahoro kuwa gatandatu. Yabwo nizo mpungenge bagaragazaga zikurweho ko bari kugura amatike bamwe bikanga ubwo ababishinzwe bibageraho bamwe ngo bari bajya babikosora mukanya mesaje bari bavuga bati turagura amatike mukanya bayaguze bose muri sisteme maze kuvuga n'ubuyobozi bwa APR bambwiye ati muri sisteme mukanya biraza kuba bikunda bose baze kuba bamenya. Azamu bazahura rero nayo yageze i Kigali binyujije no kumbuga nyambaga zayo gaposte kambere bashyizeho bavuze bati tayari kikosi chetu kimewasili nchini Rwanda kwa ajili ya mchezo wa marudiano wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya APR. Barongera bati twageze mu Rwanda dukunda abanyarwanda murakoze cyane. Yanazamu kakanya aho ndabona itereka uko iri muri hoteli rwose ndabona uwo bita Ashim Ibwe umuvugizi wayo agaragaza ari muri hoteli ndi kwibona yandi y'abaryogo ni amake ni bagiye mu nyamake nyamake ubwo se niba yarabashimishije yes aba n'amafoto rero ubwo murayabona nayo ije nk'uko mutangaza ajya bivuga nayo iri kuri pressure iravuga iti igitego kimwe ntigihagije ubwo rero ibindi ni gikeya rwose APR ishyizemo imbaraga nk'uko bana bibasabye bayisezera igitego kimwe kugira nabo bawakibona kuri nzira yatangaje ati inzira yo kugira ngo tujye mu matsinda ye gutangira akazi k'ikipe. Urumva Pavel ati iratangira ejo kuri stade amahoro
kwa gatandatu eh pavel nzira rwose ngayo nguko ati c'est si qu'on va marquer l'histoire tangariyo tuzandikira amateka yes aho urumva rero hanyuma twibutse